nkabigaruka iyo yarwaye tuba tugomba kumenya so no kuvuga ngo ntago duhujwe n'akazi gusa ahubwo akazi katuremyemo ikindi kintu twumva ko turi nk'abavandimwe abazaho kandi cyane nko kumarira bibaza niba koko ayo marira kuri cyangwa atari ukuri ariko burya iyo ugiye gukina filme ugerageza kwisanisha na karakta y'umuntu waguhaye kugira ngo ubashe kunariya marira nuko nyine uzakurura niba nabyita emotion cyangwa se feelings simbizi ubuzima busanzwe ngewe kubera ko ndi umuntu ukunda ibintu by'imikino njya rugamba nigisha karate. Twaje kubasuhuza abakunzi ba Bigaruka TV. Hanyuma mbere yacu turabona abakinnyi batari bakina muri Bigaruka. Twebwe tubazi ku mazina mukinisha muri filime harimo Makarire, hari Rusia, ariko abantu bari kubareba ntabwo babazi. Ubundi amazina yanyu yitwa bande? Tereka umubyeyi. Amazina yo muri filime ya Bigaruka ni mba nitwa Makarire, ariko mu buzima busanzwe nitwa Mvere Claire. Nibyo, naho wowe Rusia? Murakoze, muri filime nzwi nka Rusia ariko mu buzima busanzwe nitwa Ihogoza Diane. Bakinnyi beza rero turababona. Mu by'ukuri nagira ngo tuganire kuri uyu munsi. Ese mama, iyo ugiye gukina filime ubundi uva mu rugo wumva bimeze gute muri wowe nk'umuntu w'umubyeyi usize n'abana mu rugo bakuderanjije ugiye gukina filime kandi tuba tubona uri umubyeyi witonda biba bimeze bite? Harakoze. Iyo ngiye gukina filime mva mu rugo biba ari ibintu bisanzwe kuko ni ibintu nkunda, ni ibintu niyumvamo. Kubona abana banderanje ntacyo biba bintwaye, kubona ubundi barabizi ko nkina kandi buri gihe n'ubundi iyo ngiye kugenda bambaza aho ngiye nkavuga ko ngiye gukina filime, ugiye gukina filime irihe, ngiye gukina filime Bigaruka cyangwa se niba hari n'indi nkina nkavuga ko ariyo ngiye gukina. Muri rusange ngiye mba numva binshimishije kuko filime ni ikintu gituma nduhuka mutima wanjye, ni ikintu gituma ntekereza neza cyangwa nkarebana kure bitewe n'ibyo mba nkinamo cyangwa se n'icyo ngamije kugeraho. Birumvikana, ariko ngiye nk'umuntu warebye Bigaruka hari ikibazo njya nibaza kuri wowe. Ntabwo nibuka epizode ari nk'iya kangahe, ishobora kuba ari nk'iya gatandatu cyangwa iya karindwi. Karire yari ari mu bitaro arimo kurira ngo dusohokanye n'umukwe wawe Bigaruka, mujya gushwana muragaruka, Karire ngo nari kurira. Ese koko ubundi ariya marira muba muyafite, ariya marira ubundi muba muyakura he? Ese iyo uri gutongana n'umukwe wawe ho ibyo uba wumva bimeze bite? Urakoze kubw'ikibazo umbajije. Ni ikibazo n'ubundi abantu benshi bakunda kwibazaho, cyane cyane nko ku marira bibaza niba koko ayo marira ari kuri cyangwa atari ukuri. Ariko burya iyo ugiye gukina filime ugerageza kwisanisha na karakta y'umuntu waguhaye kugira ngo ubashe kunariya marira nuko nyine uzakurura niba nabyita emotion cyangwa se feelings simbizi by'uwo muntu urimo gukina kuko uba wagiye mu cyimbo cye. Kwa nujya mu cyimbo cye rero ugakurura za ntuza ziwe ukimajina nyine urimo kurira nk'uko nawe yakagombye kuba arimo kurira, lazima ya marira azaza. Abantu bajya bayibaza byinshi ngo ariya marira siyo, ngo barabeshya. Akenshi na kenshi just iyo wamaze kwinjira muri karakta y'umuntu ariya marira aba y'ukuri kandi ntabwo ari ibintu biba bitunguranye. Reka tunyarukire kwa Rusi. Rusi, ngende byo Bigaruka mbona uri umukozi wambaye ibitenge, reka ingofero sinaha, none ndabona uri icyuki, reka sinakubwira. Ese ibi bintu byo kubukeye kuri cya nyuma ya kamera nako nyuma y'ubuzima bwa Bigaruka no kuba ugerageza kuba umukozi ko umuntu akabona ubifininga ubundi ku ruhande rwawe ubyitwaramo gute? Murakoze. Ubundi ibyo muri Bigaruka nyine ni akazi disi atandukanye na Ihogoza mu buzima busanzwe, kuko
muri bigaruka nyina ndu umukozi wo mu rugo kandi mu buzima busanzwe si ndu umukozi wo mu rugo. So niba baguhaye role muri filme ubugomba nyine gukina ibijyanye n'iyo role yawe. Niba ndu umukozi wo mu rugo ntago nzajya guseriva boss cyangwa mahuja nambaye ipantaro cyangwa se nambaye gutya nyine mbona. So no kuvuga ngo hari uko umukozi wo mu rugo abagaragara bita hari uko ngaragara ndi umukozi wo mu rugo bitandukanye n'uko ngaragara mu buzima busanzwe. Tukira ubundi se mu buzima busanzwe apari ya filimu ubundi ukurikiza mu buzima busanzwe nkora business ndi umucuruzi. Ukemera ukajya kuba umukozi wo mu rugo cyane biriya ni akazi byose ni akazi. Hanyuma mama wowe ukora iki mu buzima busanzwe? Ngeze mu sante gye kubera ko ndi umuntu ukunda ibintu bya by'imikino njya rugamba nigisha karate. Eh? Nigisha abana batoya ariko n'abakuru baje ndabigisha. Ubu ngubu rusherebye ndarwa mu gido. Ntabwo karate ari ukurwana nk'uko benshi babyibwira. Karate ni defense umuntu ashobora gukoresha igihe bibaye ngombwa. Ntabwo ari nk'uko mu bigendanye na karate tujye twumvamo ibintu bigendanye n'amasentire nk'uko wakumva mu gisirikare cyangwa mu gipolisi amaranga n'ibiki. Ese mama Karire Uwihoreye Claire ubundi agirira aha rya kangahe, umudari wa kangahe, sentire ya kangahe? Ntabwo mbizi. Ndi kuri sentire noire première dame. Uyikunze uyikora buri munsi biragufasha, bigufasha gusaza vuba, bituma ukomeza kuba souple nkuko ukabona ko ahantu hose ushobora ugasaza mu myaka ariko ku rwego reka dusubire kuri filime yacu bigaruka. Ese mama, iyo urebye mu marore menshi wagiye ukina muri bigaruka, niye tubwire nka role imwe imwe kuri buri ruhande, tubwire role nako marore agiye ukina, tubwire scene byibura imwe imwe kuri buri ruhande, gute iyi scene ndayikunda, iyo niyo nicaye ngategereza kuri bigaruka, niyo scene igenza mu mutima nkumva narayikinnye neza, nkumva narayikunze kwa. Ariko hakaba n'indi scene uvuga ati scene narayikinnye ariko ntera n'umujinya yaba ndanayanga nubwo ari njye wayikinnye. Sene na yambabaje na n'ubu njya mvuga ko yambabaje ni sene na kininye umwana wanjye ari mu bitaro baramuroze ko icyo gihe nyine nabonaga koko ko bikomeye, mbona ari ibintu biri kure, noneho nanamureba koko nkabona ararwaye kandi atarwaye mu by'ukuri. Iyo sene yatumye nyine ihora imbabaje, namaze igihe nyibazaho kuko siniyumvishaga ko wenda nko muri sene muri filime nshobora gukina iyo role ngo nyishobore, kuko ndumva nanayikina numvaga nanjye ikiniga cyanyishe siriya satarani gukina numvaga ari ubuzima busanzwe ndimo. Filime yaba yaranshimishije, nanone sene yaba yaranshimishije muri bigaruka ni sene twakinnye turi ahantu muri salo turi twese turimo kujya inama twibaza umuntu urimo kutwandikira amaretire tutazi yava, noneho narebe ukuntu turimo guterana amagambo twese tubyibazaho, noneho birasekeje rimwe na rimwe nkumva njye no guturika ngo nseke kuko nabonaga ari ibintu turimo kwinjimo kandi ari n'ibintu bishobora kuba biriho yego, ariko noneho ukimajina ukuntu turimo kwibaza ikintu tumuzi ukuntu ni ibintu bisekeje nyine. Tukiri kuri iyo filime ese Lucy, wowe ugiye mu mujyo wa nyina wa Karire, hari nawe nka sene nk'imwe imwe imwe kuri buri ruhande, byibura wavuga ati iyi sene ndayikunda
ndayifiringa njana nayibuka nubwo iri mu episode yatambutse biba bimeze bite cyangwa se yinda yaka. Of course nago zabura burya mu bintu kina ubukini byiza hari naho ujya ugakina ibibi ikamere ku bibi kuko nibyo byambabaje. Hari nka scene nakinye ndogamabusha by'ukuri ni scene nyine nanatekerejeho cyane nafashe igihe kinini ntekereza ndavuga noneho kambayeho. Filime nyina famiye yanjye barayikunda barayireba. Ndabyibuka umunsi umwe natashye barumuna banjye bayirebye barangije umukuru ahita mbaza ngo he ngo tubwire rero ko musigaye roga abantu ubu dufite mukuru wacu umwicanyi. So n'abana bari munsi y'imyaka icumi kugira ngo umwumvishe ko nyine biriya ari filime bigufata umwanya nice ndabaganiza ndababwira biriya ni akazi ndi mukuru wanyu se ko mutarabona umuntu nishe. Ni sene yangoye ni sene yambabaje hanyuma sene yanshimishije iri mu zatangiye naho narwanye na mugenzi wanjye tuba dukorana mu rugo dupfuye umufuniko. Umufuniko rero waruhiye. Umufuniko twapfuye umufuniko icyo gihe hari hari tombora muhafanta ayifunguye asanga mu mufuniko harimo tombora. Icyo twapfuye namubwiye ko namuhaye fanta ariko umufuniko atari uwe. Naramwongera ko ivide riramutse rimenetse ari njye baribaza atari yo baribaza. Nuko turarwana turabipfa turarwana mabuja araza asanga turi kurwana arangije atubwira ko tombora yarangiye. Twarisetse twebwe ubwacu ariko ntabwo nyine sinabyumvaga ukuntu niba fanta yari yanjye ukuntu ari ushobora gutwara iyo tombora kandi hari harimo n'imodoka. Ni sene yanshimishije cyane rero irimo drama ya hanyuma rero tukira aho ngaho mama ubundi bigaruka nanjye ndayikurikira ariko nabonye ufite umukwe biterimbe uteye ubwoba ese ubundi nta mu buzima busanzwe wari wagira umukwe? Ntabwo ndabungira nta n'uwo ndateganya. Ese ubitekerezaho gute uramutse usanzwe ufite umukwe umeze nka Bigaruka mu buzima busanzwe bive muri filime wakora iki? Mu buzima busanzwe wenda ndatekereza ko bishobora kuba byangura ariko nanone nkurikije uko njye nteye mba numva nshobora kumanajinga icyo kibazo naba mpuye nacyo nkurikije mu buzima busanzwe kuko nteye mba numva icyo kibazo nakimanajinga kandi ntikigire n'ingaruka kuri njyewe nkabasha kugikemura. Nose Rusiya ni nde mukinnyi mujya muhura kuri scene mugiye gukina mu bakinnyi bose mukirana muri Bigaruka mugiye guhura kuri scene ukumva umutima kuvuyemo kavuga ati scene singe ndotangirange? Kugeza ubu ngubu nta mukinnyi dukinana ntinya kubera ko team ya Bigaruka twese tubanye nka famiye. Okay. Hanyuma rero twerekeza ku musozo nashaka kubaza ubundi se mu buzima busanzwe iyo muvuye kuri seti mubana gute n'abakinnyi bagenzi banyu mukina? Nk'uko nari mbikomojeho iyo tuvuye kuri seti ni ukuvuga ngo ntabwo ubuzima bwacu buba buri nyine kuri kamera gusa n'inyuma ya kamera tubana nk'abavandimwe. Ndahera nko ku mudirekta wacu ni wa muntu wicara akavuga ngo ese kanaka meza ate risa meza ate mama Karira meze ate mama Zena meza ate. Ni umuntu ukurikirana ubuzima bw'abakinnyi biwe umunsi ku wundi. Ni ukuvuga ngo uko tubanye iyo umwe yarwaye wenda n'urugero nka mama iyo yarwaye mba ngomba kubimenya nk'umuntu bakorana nka Bigaruka iyo yarwaye tuba tugomba kumenya. So ni ukuvuga ngo ntabwo duhujwe n'akazi gusa ahubwo akazi katuremyemo ikindi kintu twumva ko turi nk'abavandimwe twabaye umuryango. Yakoze cyane mama Kari. Ese twabonye filime ya Bigaruka season ya mbere irangira turabona amaze nk'amezi angahe mutaduhereza season ya kabiri ese ubu nk'abafana banyu mwababwira iki bayitegereza cyangwa se byararangiye?
Season ya mbere nibyo irasa nkaho yarangiye bategereje akabiri nibyo tumaze amezi abiri cyangwa atatu ane tutarangira gukora indi ariko si uko twabihagaritse twari tukisuganya twari tukishyira hamwe rwose abafana nababwira ngo niba tuze baruhuke rwose season ya kabiri iri hafi ahubwo izazishyushye kurenza iya mbere niko mbitekereza kuko twamaze kwishyira hamwe nyine tatekereza rwose ko batarambirwa ahubwo bategerezanya amatsiko biteguye ko hari ibindi bigiye kuza bishyashya kandi bizabashimisha kurushaho. Rusiye byavuze ibyo abafana bategereje murimo gushutira. Nunganiye mama ibyo avuze abafana rwose bashonje bahishiwe ahubwo n'umuntu uri buze kubona kino kiganiro utari wakora subscribe kuri Bigaruka Series yaracika. Ibyiza biri imbere iki gihe tumaze twicaye tutari gukora suko ibikorwa byacu nuko mutabibonaga ariko ibyiza biri imbere mushonje muhishiwe rwose. Ubwo rero twategereza twebwe tuyikunda nka nk'icyumweru cyangwa bibiri twaba tuyibonye. Simpamya ko bizajya kugera mu byumweru bibiri kuko already twatangiye gukora. Hari byinshi tumaze kugera nko mu cyumweru kimwe n'iminsi season ya kabiri iraba yatangiye. Murakoze cyane. Murakoze namwe ko twakiriye.